Hello. Umva, nari ndi muri siporo, noneho ngira igitekerezo kimeze gutya. Ntabwo nari niteguye ko ndi bufate video kubera ko ndi gusiganwa n'amasaha kugira nze kubona ukuntu ngiye gucura umwana. Ariko hari umuntu wari wanyandikiye, niyo mpamvu muri kumva ntahumagiye. Hari umuntu wari wanyandikiye ari kumbaza ngo mbese ni gute yakuraho bino bintu? Hari umuntu wari wanyandikiye ari kunsaba uburyo namwereka, yari ari kunsaba uburyo namwereka uburyo ibicece bya hano nabijyanye, ibicece bya hano inyuma. Ku kavideo gatoya naje gushiraho, ngiye kumwereka utuntu dutoya cyane, nawe se mwereke ikintu cyamfashije cya mbere. Ngiye kukikwereka icyamfashije cya mbere muri byose. Byaterwa n'icyo uri bwifashishe. Aha ngaha uri kundeba, byaterwa n'icyo uri bwifashishe. Ni ukuvuga ibicece bya hano ntabyo, ariko ngiye ko ndi muri jimu ndifashisha iki ngiki. Ni ukuvuga wafata ibiro bitewe n'ibiro ufite. Ibi biro mfite ni 24, 24. Ni ukuvuga natangiriye ku biro 8, ubu ngubu ngeze kuri 24. Kankwereke akantu uzibandaho ka mbere uko ugiye muri siporo, uko warambwiye ngo ujye muri siporo, uko ugiye muri jimu nyine, ujye ugerageza ukora izi siporo, nzi ko zizagufasha. Mu cyumweru kimwe nubikora nyine ukavunika, ikintu ushaka uravunika ukababara nyine cyane, nzi ko bizagufasha. Kankwereke, uzifashishe kino nangwa akana ako ariko kose. Ushobora kuba nta n'ikintu ufite, wagira gutya, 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 ukajya umenya nyine urabikora inshuro nyinshi mpaka wumve ko imbavu zawe zibabaye. Nangwa se ushobora kwifashisha gutya, Uku ukabikora inshuro nyinshi. Ariko nkanjye ko maze kumenyera bino, ntabwo mba numva ko hari ikintu ndi gukora. Urumva nk'iki ngiki, ngewe iyo nje muri jimu making ashobora ko nkora inshuro 50 hano, inshuro 50 hano. Waba ushoboye warenza, ariko nzi ko bizagufasha. Ni ukuvuga ibi bya biro 24 gutya, ndafata hano, sinzi hano kuri kundeba, noneho nkajya manuka gutya. Ni ukuvuga ugahindura n'urundi ruhande, ugahindura n'urundi ruhande. Ni ukuvuga amaguru yawe agume ku murongo, ntakajya abyina ngo uhine amavi gutya. Urumva, ugumeho, ufate gutya ubare. Ibi bintu uzabikore, nzi ko bizagufasha. Bye bye.